Reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubasobanurira byinshi ku bijyanye no gukurira umwana. Gukurira umwana n'imihango iza nyuma yo kubyara. Turabasobanuriraho byinshi cyane cyane mbese no kubongerera ubumenyi ku bijyanye n'iyi ngingo, tunareba uburyo wabyifatamo mu gihe hashize igihe gitoya ubyaye, mu rwego rwo kugira ngo ube wahura n'iyi mihango witeguye. Haba hashize igihe kinini kingana n'amezi 9 umuntu atwite, hashira igihe akabyara. Iba ari inkuru nziza ituma umuryango mugari wose wishima. Nyuma yo kubyara rero hakurikiraho gusubira mu bihe umubiri uba warahozemo, harimo no kujya mu mihango. Imihango ibanza nyuma yo kubyara nibyo byitwa gukurira umwana. Ntabwo izira igihe kimwe ku bantu bose, hari abakurira umwana nyuma y'ukwezi, hari n'abarenza ukwezi, hari n'abashobora kugeza mu mwaka. Hari ushobora kwibaza ati ese nakurira umwana ryari? Ubusanzwe nk'uko abahanga bavuga, gukurira umwana biba hagati y'ibyumweru 6-8 nyuma yo kubyara. Gusa bigendera cyane ku buryo wonsamo umwana wawe, kuko prolactin ari wo musemburo ugenga ikorwa ry'amashereka, utuma utajya mu gihe cy'uburumbuke kandi ntiwajya mu mihango hatabaye igihe cy'uburumbuke. Bivuze ko mu gihe umuntu yonsa umwana neza kandi kenshi, ashobora kumara igihe kinini atarakurira umwana mu gihe utamwonsa we yanamukurira vuba. Iyo noneho uvanga konsa no kumuha amata, niho usanga haza uturaso dukeya cyane, ariko nyine biba ari imihango nayo. Gusa abagore bose ntibateye kimwe, kuko hari igihe waba unonsa neza ukamukurira vuba, cyangwa waba utanamwonsa nabwo bikagira vuba cyangwa hakaba byatinda. Kumukurira byose biva ku miterere n'imikorere y'umubiri wawe. Hari ushobora kwibaza tese nanone nshobora gusama ntarakurira umwana? Nk'uko hejuru twabivugaga rero, kugira ngo kurira umwana bisaba ko habanza kubaho igihe cy'uburumbuke, noneho ryagi ryakuze ritahura n'intangangabo hakabona kuza imihango. Niba rero ubonye imihango, menya ko wari kuba warasamye iyo ukora imibonano mpuzabitsina mu minsi 14 ishize, kuko imihango izashize iminsi 14 ugize igihe cy'uburumbuke. Mu yandi magambo, niba ubonye imihango, menya ko wari kuba warasamye iyo ukora imibonano mpuzabitsina mu minsi 14 ishize, kuko imihango iza hashize iminsi 14 uvuye mu gihe cy'uburumbuke. Hari abagore bavuga ko batajya babona imihango, ahubwo bibera aho bakabona baratwite. Bivuze ko kuri bo gukurira umwana bitajya bibaho. Ariko abavuga ko batwaye inda bakiri ku kiriri, nabo babivuze ko batigeze bakurira umwana, ahubwo bakoze imibonano mpuzabitsina bigahura n'umunsi w'uburumbuke bwa mbere nyuma yo kubyara. Hari n'ababikwibaza batese nyuma yo kubyara imihango iza ibimeze ite. Ku bagore bamwe nyuma yo kubyara imihango ya mbere ntibarya kandi iba ari mike cyane. Gusa ku bagore bagize ikibazo nyuma yo kubyara nka endometriosis, imihango izibabaza kandi ikaba ari na myinshi, aho ushobora no kubona ibindi bimenyetso byerekana ko ugiye kujya mu mihango birimo gutumba, umunabi no kubangamirwa mu kiziba cy'inda. Kenshi rero nyuma yo kubyara imihango izi yababaza buhoro, kandi no kuba yaza ari myinshi kuruta mbere utarasama nta kibazo biteye. Gusa hari ibiba bikabije bisaba ko wareba umuganga akagufasha. Hano twavuga imihango myinshi kandi ibabaza cyane mu gihe cy'amezi atarenze 3, ni ukuvuga inshuro 6 zikurikiranye. Harimo kandi kutabona n'imihango na buke, na nyuma yo gukurira umwana, na nyuma yo gukura umwana ku ibere cyangwa se kumucutsa. Harimo kandi imihango yakabije kutaba kuri gahunda, ni ukuvuga hamwe ikaza vuba cyane ahandi igatinda cyane. Nuko kwa mu gihe ushobora kugira ukwezi kw'iminsi nka 21, undi iminsi nka 35, hano ugirwa inama yo guhita ureba umuganga nabwo byihariye kandi byihutirwa. Harimo kandi kuzana amaraso asa n'umutuku ukeye nyuma y'umunsi wa 3 byaye, kubera ko ubusanzwe imihango biba ari umutuku wijimye. Hano nabwo rero ugirwa inama yo guhita ureba umuganga. Nanone kandi ni byiza cyane kwirinda kubyara indahekana, kandi ukanagira igihe gihagije cyo kuruhuka gutwita, kugira ngo umubiri wawe ugire imbaraga kandi nawe ugire igihe gihagije cyo gukora. Niyo mpamvu nyuma yo kubyara usabwa kwitondera uburyo bwo gukora imibonano mpuzabitsina, kuko isaha n'isaha uba ushobora kuba wakongera ugasama. Ibyiza rero wakoresha uburyo bunyuranye bwo kuboneza urubyaro, byaba ubukoresha imisemburo cyangwa ubudakoresha imisemburo, ukareba ubukunogeye wowe n'uwo mwashakanye. Tugushimire dukomeje kubana ku Mvano TV. Twari turi kubasobanurira byinshi ku bijyanye no gukurira umwana cyangwa se ya mihango iza nyuma yo kubyara. Tubifurije kugira ubuzima bwiza rero, munasobanukirwa byinshi ku buzima bwanyu mukurikira Mvano TV. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho.
inkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.